Bakunzi ba Kristo muri twe TV, Imana ibagirire neza cyane kandi baha umugisha. Subscribe, comment ndetse like turabikeneye rwose, kandaho nta bintu bigoye. Imana iguha umugisha. Twongeye guhura n'umukozi w'Imana, umuhanuzikazi wa wundi twigeze kwakira mu kiganiro gishize, wamaze amezi 6 kanyarira asenga ataryanywa amazi yonyine. Hari imbaraga Imana yamuhaye, hari amavuta yakuye muri uko gusenga yasengaga, hari ubutumwa Imana yamuhaye. Hanyuma twongeye kumusanga hano arimo gusenga n'ubundi. Ndashaka kugira ngo tumwakire adusangize ijambo ry'Imana. Namuganirije arambwira ngo mfite amavuta, mfite ubutumwa, hari ikintu numva Imana ishaka kubwira abantu. Ndagira ngo tumukurikire, utege amatwi, ahari yenda igisubizo cyawe, ahari ikibazo ufite, ahari humure ryawe, ahari buri kimwe cyose wifuza ku Mana kiri buce mu kanwa k'umuhanuzi kazi w'Imana. Jacqueline, wahawe ikaze mu izina rya Yesu. Murakoze, saba umugisha. Amen. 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 Yesu nashimwe. Ashimwe cyane. Dushimye Imana kuba turi kumwe namwe, dushimye Imana kubw'aka kanya. Tunejejwe no kuba imbere y'Imana. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Tugiye kubana mu mwanya mwiza wo gusenga no kwinginga Imana. Imana ibahereze umugisha. Reka dutangire dusenga Imana. Mana, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, nta yindi Mana ihwanye nawe. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turasenze kubw'ijambo ryawe kugira ngo uzubane natwe, kandi dusengeye imitima igiye kumva ijambo ryawe kugira ngo uzubane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi uhumurize imitima, uyu munsi uhumurize abantu, uhumurize isi mu izina rya Yesu. Kandi Kristo mwiza, ugire neza itorero, ugire neza abakristo, ugire neza buri muntu wese ugushaka. Imbaraga z'Imana zikore ku bantu bawe muri aka kanya. Urakoze kuri Imana yacu ibihe byose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Murakoze cyane. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu mwanya duhawe, mu mwanya Imana iduhaye. Ni iby'agaciro kuba imbere y'Imana, ni iby'agaciro kubana n'Imana, ni iby'agaciro kuba bugufi bw'Imana. Imana iduhana umugisha. Tugiye gusoma amagambo y'Imana ari mu Bami ba kabiri ibice Abami ba mbere ibice 18. Turasoma duhereye ku murongo waho wa 36. Titire y'amagambo cyangwa se intego y'iri jambo cyangwa se umutwe w'iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo izindi Mana ni ibinyoma. Haleluya. Izindi Mana ni ibinyoma, ibindi twiringiye ni ibinyoma, ibindi dushaka ni ibinyoma, ibindi tubamo ni ibinyoma. Tugomba gusenga Imana byanga byakunda kuko izindi Mana ni ibinyoma. Haleluya. Dusome ijambo ry'Imana. Aravuze ngo nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati, Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Isaka. Amen. Amen. Dusubiremo. Nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati, Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisirayeli, kandi ko ndi umuhanuzi, kandi ko umugaragu wawe nkaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe. Nyumvira Uwiteka, nyumvira, kugira ngo abantu bamenye ko ari wowe Mana, kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo. Uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo cyoswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu, ukamenya amazi yari mu ruhavu yose. Maze abantu bose babibonye bikubita hasi bubamye, baravuga bati, Uwiteka niwe Mana. Amen. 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 Baravuga bati, Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Haleluya. Amen. Imana ishimwe kandi Imana ibaho umugisha. Imana ibagirire neza. Tubonye Imana ikora, tubonye Imana ihindura ibihe, tubonye Imana yumva gusenga, tubonye Imana itabara, tubonye Imana ica inzira. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Haleluya. Dusomye amagambo y'Imana dusanze muri iki gitabo cy'Abami
ni amagambo y'Imana akomeye, ni amagambo y'Imana yihumure, ni amagambo y'Imana atwereka uburyo tugomba kubaho n'uburyo tugomba kubana n'Imana. Haleluya. Bibiliya yatubwiye ngo nuko ageze igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba. Uyu ni nde? Uyu ni Eliya. Twibuke ko Eliya ntabwo yari umuhanuzi. Eliya yari umuntu uri aho ngaho, yari umuntu w'umukene, yari umuntu w'umutindi, yari umuntu wiberaga iyo ngiyo, ariko yakundaga kumva ibintu by'Imana cyangwa se akumva abantu bavuga. Bibiliya ivuga ko Eliya ntabwo yari umuhanuzi uretse kumva amakuru gusa y'iby'Imana yagiye ikora kandi igakorera muri Isirayeli. Bibiliya itubwira ko Eliya uyu nguyu yagiye kumva, yumva abantu bavuga ngo Isirayeli yacitsemo ibice kubera Ahabu. Ahabu yari muntu ki? Ahabu yari umuntu wagendanye n'Imana. Ahabu yari umuntu wabaye bugufi n'Imana. Ahabu yari umuntu wagiye abona imirimo y'Imana ariko aza kugomera Imana bitewe n'umugore we yari amaze gushaka. Ubwo yajyaga gushaka uyu mugore, Bibiliya itubwira ko ngo bahaye mu birongoranwa cyangwa se mu bishyingiranwa, bahaye uyu mugore ngo ajyane ku mugabo we. Byari ibintu bikomeye, byari ibintu biteye ubwoba, kuko ngo bamuhayemo imana ebyiri, bamuhamo Bayali, bamuha na Ashera, kandi bamutegeka ko nagera kwa Ahabu izi mana arizo bazakoresha bakareka kwizera Imana. Haleluya. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya ivuga ngo nuko ageze rero Ahabu yibwira neza ko yumvira umugore, yirengagiza imirimo, yirengagiza iby'Imana yakoze, yirengagiza uburyo yagiye abona Imana imutabara, uburyo yagiye Imana imurengera, uburyo yagiye abona Imana imugaburira, uburyo yagiye abona Imana imwambika, uburyo yagiye abona Imana imuha agaciro, uburyo yagiye abona Imana imukiza. Ibintu byose arabyirengagiza, ashyiraho itegeko, ageza aho abwira abahanuzi, aravuga ngo simbabujije guhanura, simbabujije gusenga, ariko mujye muhanura, nimugeraho mugiye gusoza mujye mwitsa ngo Imana ngo mujye muvuga izi mana mu mazina. Haleluya. Bibiliya ivuga iki? Biravuga ngo nuko babigenza gutyo. Eliya rero aza kumva ayo makuru, yumva ko bigometse ku Mana, yumva ko baretse Imana, yumva ko bitandukanije n'Imana, yumva ayo makuru bimutera uburakari, arahaguruka ava iwabo ajya kurwanira Imana ishyaka, ajya ku rugamba, ajya kujya mu bintu atarazi by'abahanuzi kandi byari maze kwicisha abahanuzi benshi. Eliya nawe aragenda abijyamo. Haleluya. Bibiliya ivuga ko Eliya yahagurutse aragenda ajya kwa Ahabu. Nibwo muzumva ngo yahagaritse imvura, yahagaritse n'ikime, kugeza ubwo Ahabu byageze ahangaha aramushaka, mutumaho. Eliya aramubwira ngo nta kindi kintu, nta mishyikirano ngomba kugirana nawe, nubwo imvura nayihagaritse, nubwo ikime cyahagaze, nubwo mumerewe nabi, njye nta kindi kintu ngomba gukora. Ahubwo ategeka Ahabu ko bazamuka umusozi. Haleluya. Aramubwira ngo muterane, genda uhamagare ingabo zawe, uhamagare abantu bawe, tugende nanjye ndi bukoranye abanjye, tuze guhurira ku musozi Karumeli. Haleluya. Bibiliya ivuga iki? Biravuga ngo nuko Ahabu ahagurutsa abahanuzi be, na Eliya nawe arahaguruka aragenda bahurira ku musozi Karumeli. Nanga twasomye kuri iki gice cyaho cya 18 ku murongo wa 36, Bibiliya yatubwiye ngo ageze igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, abwira Ahabu, aravuga ngo ngaho zana abahanuzi, arabegeranya, arabakoranya, aravuga ngo ngaho nimufate ibitambo byanyu, mutambire imana zanyu ahari ziri bubumve. Reka mbabwire bene data, reka mbabwire inshuti z'Imana, niba hari ikintu kijya kibabaza Imana, niba hari ikintu kijya kirakaza Imana, ni ukuba mu buntu bw'Imana warangiza ukabuvamo, ni ukuba narabonye neza y'Imana warangiza ukayihakana. Ndabingingira gusenga, ndabingingira kuba bugufi n'Imana, ndabingingira kuba mu mwanya n'Imana. Imana inashaka ko dusenga, ukayisenga urwaye, ukayisenga uri muzima, ukayisenga ukize, ukayisenga ukennye. Imana yambwiye ngo mbabwire, iracyari Imana ikora, iracyari Imana ihindura, iracyari Imana itabara, iracyari Imana yumva gusenga, iracyari Imana yumva abasenga. Nimuyishake, nimuyambaze, nimuyihamagare, nimuyinginge. Ni Imana icyumva, ni Imana ikiri maso, kandi kubarengera izaturengera. Haleluya. Imana yo mu ijuru ibagirire neza, Imana kandi ibaha umugisha. Bibiliya yatubwiye ngo bakoze ibishoboka byose, bahamagara Bayali, bahamagara Ashera, ariko Imana zabo ntizumva. Birangije Eliya arangije akora ikintu gikomeye, arababwira ngo nimureke, ubwo mwagerageje bikanga, nimureke nanjye nshyireho akanjye. Biravuga ngo Eliya atuye amabuye 12, yarasobanuye ibintu bikomeye
cyane cyane ku Bisiraheli kugira ngo babone imbaraga cyangwa se n'imirimo y'Imana. Ngarangije ngarabifata nawe akora nk'ibyo bakoze, ariko agira ikintu gikomeye cyane. Haleluya. Ndashima Imana ijya yumva gusenga kw'abantu, ndashima Imana ijya ibana n'abasenga, ndashima Imana itajya idutererana, ndashima Imana itajya idusiga, ndashima Imana ijya itwishyurira amadeni, ndashima Imana ijya iduha ubuzima, ndashima Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Haleluya. Eliya ngarangije nawe ngo abwira Imana, arabwira ngo Uwiteka we, bimenyekane kandi bigaragare ko ari wowe Mana. Tuvugishije ukuri, Imana ya Eliya igihe cyose Ahabu yari yahereye, suko Imana itari ihari, suko Imana itanarebaga ibyo barimo, ariko Imana hari igihe ikureka atari uko yagutaye, atari uko yagusize, atari uko iri kure yawe, ahubwo iri kugira ngo ubanze wizere imbaraga zayo, ubanze wakire ukusanye, umenye ibyo Imana yakoze, umenye ibyo Imana yagukoreye, ube bugufi n'Imana, wongere ugirire icyizere, wongere uvuge ngo nubwo nashatse nkaba ntarabyara, ariko uyu munsi ejo nabyara. Kuba narashatse byonyine ni igisobanuro cy'uko nabyara. Hari igihe Imana ikureka ufite ideni ukabanza ugashyirwa muri cyamunara, atari uko Imana inaniwe kukwishyurira, ahubwo Imana iri kugira ngo ibanze ikureke, ubanze umenye ko Imana yaguhaye inzu, ubanze umenye ko Imana yaguhaye ubushobozi, ukagura ya nzu kugeza ubwo ugeze muri cyamunara, Imana ikakwihorera kugira ngo izakwishyurire ari uko umaze kumenya imbaraga zayo no gusobanukirwa imirimo y'Imana. Haleluya. Eliya ngarangije ngo yegera igicaniro, abwira Imana, arabwira ngo Uwiteka, ndabizi neza, haleluya, ndabizi neza kujya unyumva, ndabizi neza kujya ukora, ndabizi neza kujya utabara, ariko arabwira ngo uyu munsi noneho, haleluya, bimenyekane, unyemerere bimenyekane, unyemerere ahantu hose babimenye, unyemerere abantu babimenye, unyemerera abo twakuranye babimenye, unyemerera abo twasenganye babimenye, unyemera abo twagendanye babimenye, bamenye ko ari wowe Mana gusa, bamenye ko ari Imana yo kwizerwa. Bibiliya yatubwiye ngo nuko umuriro uramanuka uva mu ijuru uraza utwika igitambo cyose ngo kirashya, amabuye arashya, umukungugu urashya, ibiti birashya, ibintu byose birabimenya, bimenya ko ari Imana. Reka nkubwire mama, nubwo urwaye ukaba urembye, nubwo diyabete ikurembeje, nubwo unaniwe, nubwo ubona udafite inzira, ariko Imana iracyari Imana ikiza. Ndaje tugiye gusenga. Nubwo ubona ufite ikibazo, nubwo ubona ufite abana bakunaniye, nubwo ubona ufite amadeni, nubwo ubona ufite intambara, ariko Imana iracyari Imana ishoboye. Nkundira twizere Imana, nkundira tube mu mwanya wo gusenga no kwizera Imana igikora. Imana iracyakora, Imana iracyaruhura, ni Imana y'imbaraga, ni Imana y'ubushobozi, ni Imana y'ubuhanga, ni Imana y'icyubahiro. Haleluya. Ni Imana idahinduka. Ahari nawe uyu mwanya neza Imana yakugarukaho. Kwizera gusa ko Kristo ari umwami, kwizera gusa ko agikiza, kwizera gusa ko agishoboye, kumwizera gusa, ugaca bugufi, ukareka ibyaha byawe, ukareka intambara n'amahane, ukareka igomwa ryose, ukizera Yesu ko ari umwami, biri buguhindura amateka kandi ubuzima bwawe buri buhinduke mu izina rya Yesu. Haleluya. Sinzi intambara ufite, sinzi ikibazo ufite, sinzi aho uhagaze, sinzi ikintu kikuremereye. Jambo uririmbye yararirimbye, haravuga ngo niba urushye kandi uremereye, haravuga ngo bibwire Yesu, haravuga ngo niwe nshuti nziza, haravuga ngo nta yindi wabona imeze nkawe, haravuga ngo bimuganyire. Sinzi ikikuganyisha, sinzi ikikubujije amahoro, aho uri muri iyo modoka yawe, aho uri muri iyo nzu yawe, aho wicaye muri biro, aho ngaho uri, sinzi igitumye uganya, sinzi igitumye urira, sinzi igitumye uraye udasinziriye, ariko nkuzaniye ijambo ry'ihumure rivuga ngo Imana iracyari Imana. Nkuzaniye ijambo ry'ihumure rivuga ngo Imana iracyashoboye. Nkuzaniye ijambo ry'ihumure rivuga ngo Imana iracyatabara. Nkuzaniye ijambo ry'ihumure rivuga ngo Imana iracyashoboye gukura mu kibazo. Nkuzaniye ijambo ry'ihumure rikubwira ngo ntabwo ugipfuye, ntabwo iyo ndwara ikikwishe. Yesu aracyakora, Yesu aracyavugana n'ibintu byose, agiye kuvugana n'icyo kibazo cyawe kandi urabona ukuboko kw'Imana. Haleluya. Iravuga ngo ribimenyekane kandi bigaragare yuko Uwiteka ari we Mana. Reka Imana igaragare ku buzima bwawe, reka Imana iguhumurize, reka Imana ikwambika imbaraga, reka Imana igukorere. Imana ibaha umugisha. Nijoro niryamye sinziriye,
nagize iyerekwa mbona abantu bari kwigomeka, mbona abantu batagira gushaka gusenga, nkajya mbona abo twasenganaga barabiretse, nkajya mbona abantu babaye nkaho babirambiwe ibintu by'Imana babivuyemo, nkajya mbona abaririmbyi barabitaye, nkajya mbona abahanuzi barimo barabireka, buri wese arimo aragenda uko yishakiye. Ndabyuka ndasenga, numva ijwi, haleluya, Imana irambwira ngo nimbwire abantu, iracyari Imana ikora, iracyari Imana ihindura ibihe, iracyari Imana itabara, iracyari Imana yumva abasenga. Yemwe bakobwa, yemwe babyeyi, yemwe basore, yemwe bagabo, nimureke kureka Imana. Imana iracyakora, ni Imana idahinduka, ni Imana yumva abasenga, iracyagara ku musozi w'abasenga ikumva abasenga. Kandi reka mbabwire uko yari iri kera n'uyu munsi niko ikiri, uko yatabaraga kera n'uyu munsi niko igitabara. Imana irahari ngo iturengere, Imana irahari ngo idukomeze, Imana irahari ngo iturwanirire, Imana irahari ngo ituneshereze. Ahubwo uri kuyishaka gute? Uri kubana n'Imana gute? Mbese aho ntiwananiwe? Mbese aho ntiwabirambiwe? Mbese aho ntuhagaze ku musozi wo kuvuga ngo ibi ndabiretse? Oya, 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 muze dusenge. Uwiteka niwe Mana, niwe Mana gusa, ni Imana itagutererana, ni Imana itakureka, ni Imana ikurinda, ni Imana itanga urubyaro. Imana yambwiye ngo nimbwire abantu ngo nimuyigarukire, nayo irabagarukira, nimwegere Imana nayo irabegera. Kandi Imana ije nk'umutabazi, Imana ije gutabara, Imana ije gukiza. Abantu muvuga ngo murapfuye, oya, Imana iracyakiza ababishaka. Ntabwo Imana yacu ari ingome, ni Imana y'urukundo n'ubuntu, ni Imana igendera buri wese, ni Imana itarobanura. Ngwino dusenge, ngwino twinginga Imana. Imana iracyakora. Yari bazamutse mu gitondo, barinda bageza nimugoroba, Babayali batarabona Imana yabo, bayihamagara ntivuge, kubera ko byari ibinyoma, nta Mana yari irimo. Nubwo bayiringiraga nk'Imana igusha imvura, ariko ntabwo yari Imana. Igihe cyarageze rero arayihagarika. Imana yacu ntabwo ihagarikwa, ni Imana y'imbaraga, ni Imana yihagije, ni Imana y'urukundo. Mwe maso dusenge. Turi mu minsi igoye kandi uruhije, turi mu minsi igoye abagenzi. Abantu mwinanirwa mwicika intege, aho waba uri hose wicika intege, waba uri mu Burayi wicika intege. Imana irimo irakiza indwara, Imana irimo irakiza kanseri, Imana irimo iratabara. Tubonye Imana ikora imirimo n'ibitangaza, tubonye Imana ihindura ibihe, tubonye Imana yiyereka abantu, tubonye Imana iruhura abarushye, tubonye Imana inezeza imitima y'abantu. Ufite amasezerano wabwiwe n'Imana, ufite ikibazo kikuremerewe, ngwino dusenge. Ba mugufi dusenga Imana, ca mugufi usenga Imana. Ureke ibyo wiringira, we kwiringira abanko barahinduka, wikiringira ababyeyi barahinduka, wikiringira inshuti zirahinduka. Ngwino dusenga Imana, ngwino duhungire ku Mana, ngwino tube bugufi n'Imana, niyo izaturengera. Nk'uko umuririmbyi yabivuze, haravuga ngo kandi abantu benshi cyane, la latita yakaya pere vodesta inimaza la shire vodesta. Ni Imana, ni Imana. Umuririmbyi yuzuye umwuka wera, haravuga ngo niba urushye kandi uremerewe, ngwino ubibwire Yesu. Undi yuzura umwuka wera, haravuga ngo nta yindi Mana iriho gusibye Uwiteka Imana yacu. Ngwino dusengana Imana. Ba mugufi, ba mu mwanya wo gusenga. Imana iracyakora, Uwiteka niwe Mana. Izindi Mana ni ibinyoma, izindi zirahinduka, izindi ziraguta, n'inshuti ziragusiga, ariko Yesu ntajya ahinduka. Imana ire gukiza indwara. Imana irambwiye ngo ije kunezeza imitima y'abayiri hafi. Imana irambwiye ngo ije gukora ku bantu bayo. Imana irambwiye ngo ije gutanga imbaraga ku bantu bayo. Imana irambwiye ngo ije gukiza indwara zikomeye. Iki ni igihe Imana iri gukiza indwara zikomeye. Iki ni igihe Imana iri kurwanya intambara zikomeye. Mwicika intege, ni igihe Imana iri gusoza amasezerano. Nimuhumure, Yesu aracyari ku ngoma, kandi amaherezo turabona Imana. Tuzafatanya gushima, tuvuge imirimo y'Imana n'ibitangaza yakoze. Haleluya, haleluya. Imana ibagirire neza kandi Imana ibaha umugisha. Tugiye gusenga Imana. Sinzi ikibazo ufite,
sinzi intambara ufite, sinzi umusozi uhagazeho, sinzi ikikubujije amahoro, sinzi ikiri kukwirukansa, ariko ndagira ngo mbwire abatuye isi ngo uko yari ari kera Yesu Kristo n'uyu munsi aracyariho, uko yakoraga kera n'uyu munsi aracyakora. Mama, ngwino Imana igukize, ngwino Imana igutabare, ngwino Imana iguhera abantu ubwenge, ngwino Imana iguhera abana agaciro, ngwino Imana ikubakira urugo, ngwino Imana ikubohore, ngwino Imana igukorera ibyo wayisabye. Ngwino ongera usenge, oya wicika intege, ongera ufate umwanya usenge, ongera ube bugufi n'Imana. Abari muri Amerika ni musenge, Imana irashaka ko musenga. Abari mu Rwanda ni musenge, Imana irashaka ko musenga. Abari Uganda ni musenge, Imana irashaka ko musenga mu kuri no mu mwuka. Yemwe ni musenge, iri ni ijwi ry'urangurura mu butayu. Imana irashaka ko musenga, Imana irashaka ko musenga, bikomeye byoroshye ni musenge. Imana iri bugufi bwanyu kandi Imana iri mu ruhande rwanyu. Nimuhumure, Imana ije gutanga amahoro, Imana ije gutanga ituze, Imana ije guhagarika impfu, Imana y'icyubahiro ije guhagarika intambara. Niko Uwiteka nyiribihavuze. Haleluya! Imana ije guhagarika intambara, Imana ije guhagarika ibyago. Niko Uwiteka avuze. Ijambo ryarambwiye muri Zaburi ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni, kandi uwo musozi ntabwo ujya ubasha kunyeganyezwa. Haleluya! Abantu biringiye Uwiteka, Imana iracyakora kandi iracyaruhura kandi iracyarengera, ubwoko bwayo buhitakira. Ijambo ryarongera riramubwira ngo hahirwa uwizera Uwiteka, Uwiteka nawe akamubera ibyiringiro. Mureke twizere Imana, mureke twe gucika intege. Imana yacu ntabwo ihinduka, Imana yacu ni urutare, Imana yacu ni umutabazi. Mu uyu mwanya mishuriwe, Imana imyeretse umuntu urwaye kanseri y'ibere, mbonye marayika w'Imana amukoraho. Imana irambwira ngo igiye kugukiza. La latita kaya perevodesha inimaza latita. Imana iravuze ngo ije kugukiza kandi Imana ije kukuruhura. Humura, Imana iravuze ngo siko biri bugomeze kumera, kuko Imana irangije intambara zawe. Umutwe urakurembeje, humura. Inzara irakurembeje, humura. Umadeni arakurembeje, humura. Humura, amadeni nubwo akurembeje, Imana iracyakora kandi Imana iracyatabara. Urahari ngo dusenge Imana, urahari ngo twiginge Imana. Izindi Imana ni ibinyoma, izindi zirahinduka, izindi ntabwo zumva, zifite amatwi ntizumva, zifite n'amaso ntizireba. Imana yacu yo mu ijuru niyo Mana gusa. Mureke dusenge Imana, mureke twiginge Imana. Niyo izakora imirimo, izirukana shitani nirangiza izitegeke. Tuzanesha nidusaba, kuko Imana igitwumvira. Nkundira dusenga Imana, nkundira twiginga Imana, nkundira tube bugufi n'Imana, nkundira dufata akanya keza dusenge. Ufite icyifuzo, ufite intambara, hari aho icyo wumva ushaka, urashaka kwakira Yesu Kristo mwami n'umukiza, tugiye gusenga. Imana ikuruhure kandi Imana ikugirire neza. Uri Uwiteka Imana, wambaye icyubahiro no gukomera. Uri Imana y'amasezerano, uri Imana idahinduka, uri Elohimu, uri Jehova Shama. Hayi Yesu Kristo mwiza, nkundira uyu mwanya, nkundira iyi saha, nkundira aka kanya Mana. Uruhura aba babyeyi, uruhura aba bagabo, aba bakobwa bagukeneye, babona ukuboko kwawe. Gendera isi muri rusange, urengera aba diaspora, ubaha amahoro n'agakiza, ubahe kumera neza no kwishima. Urengere mwami wanjye Imana Abarundi n'Abanyarwanda, uduhereze amahoro no kwishima mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze ngo ubwami bwawe nubuze, ubwami bwawe iyo bwaje Mana, ubw'amadayimoni burahunga. Ubwami bwawe iyo bwaje Kristo, uwari urushya araruhuka. Ubwami bwawe iyo bwaje, uwari ufite intambara zirashira. Ubwami bwawe iyo bwaje, mu izina rya Yesu Kristo biramenyekana. Reka bimenyekane Mana, nibimenyekane kubw'uyu mugabo, bimenyekane kubw'uyu mubyeyi, bimenyekane kubw'uyu mukobwa, bimenyekane karowe Mana, bimenyekane kukiza indwara, bimenyekane gukora ubukwe, bimenyekane ko wishyura amadeni, bimenyekane kugitabara, bimenyekane kugitanga agakiza mu izina rya Yesu Kristo. Reka bimenyekane Mana, uyu munsi utarira kuri buri wese, nyemera bimenyekane
ku muntu wese ukwizeye reka bimenyekane Mana. Urakoze kuri uwo kwizerwa, urakoze kuri Imana idahinduka, urakoze kuri Imana yera, urakoze kuri ibyiringiro by'abakwiringiye, urakoze kuri umutabazi, urakoze kuri intwari ku rugamba. Nkundira urengere buri wese ugukeneye, kandi amahoro utanga abe kuri buri wese uhereye none ukageza iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen, amen. Imana ibahe umugisha, murakoze.